Careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Motor go jam you. Ah! E don happen, I don tell am, e don happen, I don tell motor don jam am, I don tell am. Maradi. Hey! Bag! Oh my God! Ikibazo ufite cyo mu mutwe ubu. Ikihe kibazo se? Akwibanwe musinzira simbonye ukikangutse ngenzi ko ubundi warangije no kuva muri dushe, ubu ngubu wageze ku kazi, wicaye wicara aho umara icyo abana bari kurira mu maso. Gusa umuntu ntiyanaruka. Twaburaye, twabwiriwe, uricaye, umuntu w'umugabo koko. Nyine umuntu ntiyanaruhuka. Aruhuka iki se? Igihe waryamiye, amasaha waryamye, ntabwo waruhuka. Akazi umuntu aba yakoze. Wakoze ubu nawe ukora si twaburaye, ukora akahe kazi rero? Ariko se ko muba munshinja kuburara, ubu se hari ahantu njya kurya nk'abasiga? Udusiga kuva ngo uba wakoze, ukora iki? Ariko ubundi umuntu w'umugabo iyo yifashe agahaha ikiro cy'umuceri mu cyumweru cyose, uba wumva atavunitse? Ikiro gusa twakibonye, twakibonye. Yega imiti we. Cyangwa wajyanye uragenda muri ukagiteka ahandi hantu, wowe ukaza utuhagira. Hehe yewe? Oh no! Reka reka da. Niyo mpamvu Ngaha uzi niho honyine. uduhagira abana ngiye bandira mu matwi. Navuze ngo oga neza ujye ku kazi, utazanahankoza isoni ugenda unasa nabi. Yesu! Ejo bazanagufate bajyana. Reba ukuntu wambaye. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mugongo. Azagenda umutegeka. Iborose neza ujye koga, ugende koga ngo abana bakurire ubyuka. Kubikora witonze, wakoze nk'umuntu w'umugabo wowe n'amazi. Oh my guys are ballers. Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayédorí kodò, kò yé ni mọ́. Oh my God! Pull up, pull up. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Get out of here, man! Fúnkẹ́! Ayé mi, tèmi bá mi. Apostle will hear of this. Jésù! Jesus is Lord! Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Wicaye se hano, wowe niwe ukora akazi. Gusa wowe ugakora mu kanwa k'inzoka we, urimo urambwiriza kujya mu kazi, ubundi uko bizi nkoraho ubundi. Ariko ni wowe twasinyanye Oh, no. ku murenge, uri kumbwira. Ayahe magambo se? Ayahe magambo? Ngiye ku murenge nasinyanye nawe nkubwira yuko ubwo ngubwo urimo urambwira ngo ibyo twasezeranye harimo kujya gukora, ko twashakanye ubona ndi umukire, mfite amazu, mfite amamodoka, mfite imitungo, ndetse mfite n'abaja n'abapagasi. Niba byaragiye, bigenze nte? Byagiye he? Gusa ntabwo avuga ko umuntu yakena, nayo ubwo muri Bibiliya yarakennye ahinduka umukene rwimbi buri buri buri. None nta iki? None Urimo urantoza wagendeye gukora. kuri Yobu. Yobu nyine si ijambo Yobu ni ry'Imana Yobu, se? nawe ni wowe. Byagiye byanyuze kugira ngo bigende. Oya, ngahe reka tubireke. Ubwo se tuvuge ko se hari ahandi nabijyanye? Yavuze jya mu kazi we ke. Kajye mu ruzi ariko uretse nawe ibyo ndagukorera urabibona. Ni ibiki? Wibeshye ubikore nariye bana n'abana banjye. Gira vuba ahubwo. Umva ayo magambo nzanaho. Urambwira aya magambo igifu gisa ubusa kugira ngo ibyo bintu bize. Njyewe ndagira icyo umbwira mbona abana bariye. Ya hola hola, bagabo bagenzi banjye, rero reka mbabwire aka ngaka nshatse kubereka ni ukuntu abagore b'iki gihe bameze. Ikintu cya mbere ugomba kumenya kuri wowe, sibyo? Umugore ni umuntu nkawe, afite umutima nk'uwawe, afite amaboko nk'ayawe, afite umubiri nk'uwawe. Igihe rero kigeze, abagabo twarakoze turavunika, abagore barya imitsi yacu. Ubu ngubu n'abagore nibo batahiwe kujya bakora.